Wa abandi bakobwa. Umva mbabwire, mwa bakobwa mwe, nabyo reka mbikiyaringa. Hey, ari tuzabana. Umugore n'umugabo. Tuzabana kubera ko buriya iyo ababyeyi babizi hari ikiba gisigaye. Oya, kiba gisigaye. Kihe? Hello, ibihe byiza nshuti bakunzi ba Igabe TV. Ikiganiro ni Showbiz Battle, njyewe ndi Igabe Christian. Kuri iyi nshuro rero nkaba ngiye kubagezaho abantu benshi mukomeje kwibaza ibijyanye n'urukundo rwa Micky na Regis. Uyu munsi nkaba ngiye kubumvisha amagambo amwe n'amwe Micky yivugiye ahamya ko ari mu rukundo na Regis rugiye rutandukanye, kandi bari no kwitegura kurushinga. Tuzabana. Umugore n'umugabo. Tuzabana kubera ko buriya iyo ababyeyi babizi hari ikiba gisigaye. Ubwire pe, umuntu ahura n'abantu benshi, reka nyine agahura n'abantu benshi. Reka wenda mvuge ko hari igihe gishobora kugenda Regis tugatandukana, kuko ntawe umenya uko ejo ariko reka nkubwire, mpamya neza ko nta muntu waza mu buzima bwanjye ngo amere nka Regis. Oya, impamvu reka nkubwire, njye mama wanjye amaze imyaka 6 afunze. Nagize inshuti nyinshi pe. Turarana amajoro, tugira ute, tugira ute, tugira ute. Bose bazi ko mama wanjye afunze, nta n'umwe yagize utera intambwe ambwire ati: "Se twazagiye gusura mama wawe?" Uri kumva? Regis tumenyanye ejo bundi mu kwa mbere. Mu kwa mbere yarambwiye: "Se njye mama wanjye uramuzi na papa wanjye uramuzi, wareka tukazajya gusura mama wawe?" Kera ntabwo narigeze mbimubwiraho. Irene tujya gusura mama, yaramuhahiye, sinzi bagirwa uwo munsi. Noneho bakajya batuba ngo bari abantu ngo baje gusura nka minisitiri. Yo. Mama wanjye uwo munsi ukuntu yishimyemo nyine, nari maze naheruka kumubona yishimye uko atarafungwa. Yarishimye uwo munsi man. Nyine mbona nubwo twashwana, ariko njye mba nibuka ibintu byiza yankoreye. Uri kumva? Pe, ni umwana mwiza uriya muhungu, afite umutima mwiza bitandukanye n'uko abantu babizi. Micky rero akaba yahise anatanga agasopo ku bantu bose baba bifuza cyangwa se baba bashaka kwivanga mu rukundo rwiwe na Regis. Uti se yagize ngo iki? Umukobwa ufite gahunda yo kwivuruguta mu rukundo rwacu, reka nkubwire ngo uribeshya, nta kintu uzageraho. Ushaka kuza koko bikaba, ariko uzamenye ko ari njye wamubwiye ati: "Genda wirire ntaribe." Yego ko. Hari igihe, reka mbabwire, bivanze hagati tugukuraho nyine. Wowe urifata ugataka umuntu mukundana gutya imbere y'abantu? Ndamubatakiye. Reka mbabwire, nimushake mumbwire mbahe nimero ze, nyamunkabare mumuhamagare. Yesu we, Yesu we, yego ko. Kusetsa. Oya, jya umenya ubwenge nyamuneka. Ndamumenye, reka mumuharatire, ni mwiza, ni umwana mwiza, agira umutima mwiza, ariko nimero ze muzitunge nk'abafana. Yeah, thank you for watching. Jewe ndi Igabe, kora subscribe dukomeze kubana mu biganiro bigiye bitandukanye. Ni Showbiz Battle kuri Igabe TV.